iyo bavuga ngo se naje teme nzari gute mamara wo byakirute bivuga iki gabarekere gusobanuye mu kinyarwanda cy'umwimerere rero nibwo nabasha biriya bintu badusubije mu bihe bya kera yego biriya bintu rero bya kera biragoye cyane gusa nyine ari icyo gihe tuko njyewe mu gutereta kwanjye cyangwa se uko nemera urukundo yanjyewe akenshi ngendera ku ijambo ry'Imana. Chuti bakunzi umwete TV twongiye kuwe kaze kuri channel yanyu mukunda muri benshi umwete TV tunashimira mwe mwamaze gukora subscribe. Twagarutse rero mu kiganiro mukunda muri benshi The Super Talent Show aho tubagezaho impano z'abanzi batandukanye ndetse n'indi byamamare bitandukanye cyangwa mu Rwanda ndetse no muri Afrika yose ndetse no ku isi hose tubagererayo rero reka rero tutabatindiye twakiriye umusore tubona ufite fresheri nyinshi cyane umusore wambaye icyangwe ntazi amafaranga gihagaze ariko araza kubituganiza rero reka rero dutangire tumuha ikaze muri aka kanya ikaze murakoze cyane natangira mutwibwira ubu nge mbanje kubasuhuza abakurikiye televiziyo umwete ubu nje gukora mu nganzo yahanzwe n'uwayihanze ngo nyahange yabo yahanze maze iganze ku isi hose murasuhuzwa na Hakuzimana Jean Claude aya murakoze cyane Hakuzimana Jean Claude nibyo ra yes aya murakoze cyane rero atangira twinjiza neza mu nganzo ese mu magambo makeya nko mu nyuguti cyangwa se mu magambo atatu Claude ni muntu ki ya murakoze cyane Claude ni umuntu ukunda gusenga umuntu ukunda Imana n'abantu ni Claude uvukiye mu muryango w'abana barindwi akaba ari umwana wa gatanu nkaba ndi umuhungu wa gatatu ubwo mu kinyarwanda umwana wa gatanu bamwita nde umwana wa gatanu tuzi neza ko wa mbere ni imfura uburiza tukamenya ko wa nyuma ari gucura tukamenya ko wa karindwi ari nyandwi tukaba na ba minani bitewe n'ukwezi ubwo umwana wa gatanu ameze ate aho ngaho ntabwo mbisobanukiwe neza cyane yego wenda ubwo uzagaruke wabimenye wa gatatu bamwita ubuheture ubuheta ni ubwa kabiri hanyuma ubwa gatatu ni ubuheture reka rero dukomeze wenda ese Claude tukwakira ahangaha tujya twakira abanyimana batandukanye wowe ni iyi mpano ufite muri aka kanya ugiye kudusangiza uri muntu ki muri kariyeri y'Imana murakoze cyane impano zanjye zirenga eshatu yego ariko izo mpano zose natangiye kuzigaragarizwa cyangwa se natangiye kwiyumva ko zindimo ngeze mu mwaka wa kane secondaire izo mpano rero harimo impano yo guhanga indirimbo hari impano yo kuba nakora mu nganzo ni ukuvuga ngo umusizi nkaba mfite n'indi mpano yo kuba naririmba indirimbo z'abakunzi banjye abakunzi bashatse kuvuga iki nk'abantu baririmba indirimbo ngenderaho cyangwa se barora umoda ngo n'abakunzi bawe cyangwa ni wowe ubakunda ndabakunda cyane yego wenda batangiye tubwira barora umoda hari nk'abantu wenda mushobora kuba mufana umuhanzi umwe cyangwa se mumukunda ya murakoze cyane buriya njye nakuze nkunda umuhanzi Kizito nubwo yatuvuyemo ariko twizere ko Imana yamwakiye mu bayo ya naramukundaga cyane n'indirimbo ze ndazikunda cyane hari imwe waba uzimo muri aka kanya ushobora kudushyirira cyane rwose dushyireho twumve rwose Kizito ubu ngubu turi kumwe muri studio z'umwete TV ok murakoze cyane ngiye kubaririmbira indirimbo gatoya yitwa ibisubizo by'ubuzima yego ni ya Kizito Mihigo turagutegereje nta kibazo amasezerano nagiranye n'Imana yanjye naho twahuriye mu buzima nibyo bimi bisubizo ku bibazo byinshi nibaza kuri isi ya none nibyo bimu mwimerere ubuzima ni
ibyo nyeshi zimbaraga zo kugutsinda wasiwe w'imbere kigirwa mahana wasiwe v'imbere naraguta uye wiyishe mu mubishusha kanjyewe umwana w'imana urakoze cyane ese watubwira muri rusange kucyikunda umwanzi wamukundiye iki kandi hari abanzi benshi mu Rwanda ndetse no ku isi yose no kumva ko reba kubera icyitegererezo cyangwa se rorumodo mu buzima bwawe murakoze cyane umuhanzi Kizito ni uburyo bwinshi umuntu yamusobanuramo ni umuhanzi ukomeye cyane ni umuhanzi imana yahaye impano igiye itandukanye kandi nakomeye idapfa kubonwa n'umuntu uwo ari we wese yari umuhanzi uririmba indirimbo zihimbaza Imana za klasike indirimbo z'ibyishimo mbega ari umuhanzi ufite impano idasanzwe cyane muri we abantu benshi batazi yego none muri aka kanya turi kumwe na Korodi wifuza kuzavamo Kizito w'ejo hazaza cyangwa se undi mwanzi nawe w'icyitegererezo usa na Kizito nubwo atari Kizito wowe uri kudutegura iki muri rusange kugira ngo nibura ufitiye intego urumva ushaka kugera ku rwego rwa Kizito ariko se ubwo bushobozi urumva ufite ya biragoye cyane muri iyi si irimo ibibazo nk'uko indirimbo amaze kuririmba ibivuga ni isi idatunganye yego iyi si rero biragoye cyane kuba watera ikirenge mu cyaro rumudo wawe ariko nyine gahoro gahoro ku mpano impana yamaye ndumva nanjye nzagerageza gutanga ubutumwa binyuze mu ndirimbo kandi abankunda cyane n'abankurikira bakabwumva kandi bakabushyira no mu bikorwa yego wenda twari tuvuye ku bahanzi ukunda twagira ngo tugaruke ku giti cyawe nka Korodi tugaruke ku mpano yawe y'ubuhanzi niwo ziyandikira ya indirimbo ni njyewe wigira mu nganzo narangiza nkandika indirimbo namara kuyandika nkaza no kuyishyira mu njyana namara no kwishyira mu njyana nkabasha no kubona ishyira no mu manota ku buryo nshobora no kujya kuri piano nkayicuranga ubu tuvugana ufite indirimbo zawe nyinshi ya ubu tuvugana mfite indirimbo zirenga eshatu yego ariko nyine mfite indirimbo imwe nasohoye iri audio yitwa Mbere Umuhamya yego hari n'izindi ebyiri ndimo ndateganya mu minsi mikiri imbere nazo zizaba zasohotse yego wenda urakoze cyane ese impano yawe muri rusange watubwiye ko ushaka kuba umuhanzi watubwiye n'abantu fataho icyitegererezo ariko by'umwihariko hari motivasiyo kugira ngo wumve ko waba umuhanzi waba warikomoye ya motivasiyo kugira ngo mbe umuhanzi nakuze nkunda kuririmba ariko nkabitinya bitewe n'uko nagiraga isoni cyane ariko nkigera mu wa kane secondaire nibwo nasanze ko mfite impano zigiye zitandukanye mbasha no kuba najya no muri korali aho hose niho nibyo bintu byatumye nanjye niyumvamo ko nshobora kuba nahimba indirimbo zanjye none nanjye nkajya imbere y'imbaga y'abantu hanyuma nkaziba urakoze cyane utubwiye aho waba warakomoye ese hari wenda bari umuntu bawe cyangwa se bakuru bawe cyangwa se na basogokuru mu miryango yanyu hari abari basanzwe ari abahanzi aya mu muryango wacu na muhanzi dufite gusa nyine nabo baratunguwe cyane umunsi umwe nibwo onkire yakoze ubukwe hanyuma nyine mutegurira surprise y'indirimbo ya ndagenda rwose ndayibaririmbira umuryango nawo waratunguwe cyane bumvaga ndirimba mu rugo bakavuga ati ni bya bindi byanjye ariko nyine ndi imbere y'abantu bose narayiririmbye umuryango nawo uratungurwa baravuga ati uri umunyemana ukomeye cyane yego ni byiza cyane wenda urakoze cyane Claude bari kunyeza amakomite wambwira ati rwose uwo musore arishayi arishapu ameze neza rwose reka tuba tugushimire ko abakunzi bamaze kukwishimira bumwitegeye murakoze cyane reka rero dukomeze n'ubundi utuganiriza unadusobanurira byaba byiza uduhaye agapira gatoya nk'ak'amasegonda 15
ku ndirimbo zawe kugira ngo kuko twumve ko ari wowe w'umwimerere utaza kubura no kutubeshya. Murakoze cyane. Ngiye kubaririmbira indirimbo imeze nka classic, indirimbo yitwa Nyagasani Mana yanjye. Okay. Nyagasani Mana yanjye, nyiri impuhwe nyinshi n'imbabazi zidashira, tugirire ikigongwe maze wakire ibyifuzo byacu nyagasani, tugutuye ubuzima bwacu ngubu tuhunge amahoro n'urukundo biwuganzemo, maze turangwe n'ubuntu bwawe Mana idukunda cyane nyagasani. Murakoze cyane. Yeah, urakoze cyane kudusangiza indirimbo. Ni yawe? Ni yanjye. Inspiration y'indirimbo wayivanye? Ya, inspiration y'indirimbo muri njyewe rero kugira ngo njye mu nganzo hari igihe mba niciye ahantu yahanjye nyine cyane, ndi kwitekerezaho cyane, nkumva igitekerezo kinjemo, hanyuma noneho nkahita mfata ikaramu n'urupapuro nkandika, hanyuma nyuma nibwo ngenda mburu gushura neza nkavanamo amagambo y'umwimerere, hanyuma rero nkahita nkoramo indirimbo. Ya, biba bitewe n'ubuzima wenda umuntu arimo cyane cyane muri iyi si. Watuganiza rero wenda ku rugendo rwawe mu muziki, kuva bakubwiye ko cyangwa se utekereje ko wumva wagira impano, kuva ubitekereje wenda barabikubwiye, ese byaba byaravuye, ese hari challenge waba warabereyemo nazo, hari ibyo byaba byarakumotive muri mu mpano zawe, wadusangiza urugendo rwawe kuva aho impano wayumviyemo ndetse kugeza ubu ngubu aho ufite indirimbo ziri hanze. Okay, murakoze cyane. Impano zanjye rero natangiye kuziyumvamo ngeze mu mwaka wa kane secondaire, nk'uko natangiye mbibabwira. Nibwo nari ngeze mu kigo cy'abapadiri muri College Don Bosco de Rushaki, nibwo natangiye kwiyumvamo impano zigiye zitandukanye. Aho ya ngeze muri icyo kigo nibwo natangiye kujya muri korari, korari yitwa Light Choir. Ya, abakurikira Umwete TV nabo ndabasuhuje, bo babaga muri iyo korari. Yego. Hanyuma rero nibwo natangiye kumva ko nyine mfite ijwi ryiza, icyo gihe nagiye mu ijwi rya tenoro. Nyuma yaho rero nibwo haje amarushanwa mu kigo yo kwibuka abakozi n'abanyeshuri baje genocide. Yego. Nibwo rero niyumvishemo ko nshobora kuba nakora umuvugo. Yego. Icyo gihe narabikundaga cyane nkiri muto, ariko nkumva najya imbere y'abantu kubera isoni nari mfite, mbasha kwitinya. Ariko narawukoze umuvugo, twari nk'abantu bagera muri 15 tujya muri sale bakora selection, hanyuma nza ndi uwa mbere. Hanyuma umuvugo rwose kuri uwo munsi njya imbere y'abayobozi ndetse n'abanyeshuri bagenzi banjye ndawuvuga, kandi abantu baranyishimira cyane. Nibwo natangiye kumva ko mfitemo impano muri njyewe. Yego. Hanyuma rero se byaje gukomeza, haza n'amarushanwa ya paruwasi, paruwasi ya Rushaki. Yego. Nibwo haje amarushanwa yo kuba twakora imivugo ya cyane cyane ku cyumweru cy'uburezi katolika. Nibwo rero twagiye muri iyo nganzo dukora imivugo muri santrali, tuba ba mbere tujya muri paruwasi, tuba ba mbere batubwira ko tuzajya kuri diocese. Ariko nyine twarategereje amaso ahera mu kirere, sinzi ukuntu ibintu byaje kugenda, gusa nyine ntabwo twacitse intege twakomeje gukora. Hanyuma muri urwo rugendo rwo ku ishuri twakomeje no guhimba indirimbo, haba iza genocide zigiye zitandukanye twarimbagaho mu kigo. Nibwo nanjye navuze ati ese ntabwo nakora nanjye indirimbo bitewe n'umuhanzi nakundaga, nkabasha kuba naririmba indirimbo
zigiye kugenda mu njyana yiwe kugira ngo n'abantu nabo bakomeze bumve uburyohe. Ubwo rero nibwo nanjye nahise nangira gukora mu nganzo, ni inganzo nanjye nisanzemo mfite, hanyuma nanjye nibwo natangiye guhita nangira guhimba indirimbo zanjye. Ya soza mu wa gatandatu secondaire mfite indirimbo nahimbiye abana ba France missionnaire ya kuri iyo paruwase, narayibahimbiye cyane barabizi cyane. Hanyuma rero niyo ndirimbo navanye muri secondaire. Ya nyikigera rero muri kaminuza nibwo natangiye no kwandika no indirimbo zanjye zigiye zitandukanye, aho ngubu nabashe no kuba nasohoye indirimbo iri audio ya n'izindi zikiri mu nzira. Yego wenda urakoze cyane, ariko abantu bahise bagira amatsiko ati sibyo bintu uri kutubwira ntabwo uri kuduturira koko. Ati izo ndirimbo ndetse n'uyu muvugo byageze uzanyiza akace gatoya koko, tumenye nimba ibyo bintu byarahari. Nimba ndatekereza ko mu gihugu cyose ndetse no ku isi yose hari abantu mwiza abantu koko baraza kutubwira nimba koko ari byo by'ukuri. Yego murakoze cyane. Umuvugo natangiriyeho bwa mbere bawitaga ibuka nanjye ndibuka. Yego ya niyo mpamvu nanjye bahise bambatiza iryo zina mu kigo. Nanjye rero ndarinze nsoza muri secondaire nitwa ibuka nanjye ndibuka bitewe n'umuvugo nabavugiye barawukunda cyane. Gerageza rwose tushyirireho kure mu nganzo. Ok murakoze cyane. Yego kera u Rwanda rwa Gihanga rwari rutuje rutekanye rutemba amata n'ubuki, bene Kanyarwanda bunze ubumwe kandi basenyera umugozi umwe. Ibuka nanjye ndibuka. 1994 mbega imiborogo yari yuzuye u Rwanda, mbega imivu y'amaraso mu rwa Gasabo, abana bato bazize uko bavutse, ababyeyi bari bishwe n'agahinda, abanyamahanga barebera. Ibuka nanjye ndibuka. Turashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika wacu, wo witanze akabohora urwatubyaye, we n'ingabo ze zose, cyane cyane Fred Rwigema. Ibuka nanjye ndibuka. Ya murakoze cyane, nakumva ko namusangiza. Ni ukuri rwose, hakubiyemo ubutumwa bwinshi kandi bwubaka abantu ndetse bukanabakomeza. By'umwihariko urakoze cyane, ariko gerageza nimba hari akantu bibuka kuri iyo ndirimbo wahimbiye apa missionnaire. Ya avanse missionnaire. Ah voilà. Dushyirireho naho twumve mu by'ukuri mba nibutse ibyo bihe. Ya murakoze cyane, ndakeka bamwe bana baye bakuru bari abana batoya cyane, kwigisha abana bato biravuna. Yego. Ariko nyine nk'uko bari babinsabye ko ngomba kubigisha, ya narabigishije cyane. Iyo ndirimbo rero yitwa abana ba France twiyubakire kiriziya. Yego. Ya abana ba France missionnaire twiyubakire kiriziya, twese tubigira inshingano, tubigira intego yacu mu bumwe n'ubwiyunge. Bikira Mariya mubyeyi udusabire, twabana bawe dutoze gusenga, twubaha Imana na buri wese, dukunde Yezu bibe inshingano zacu. Abana ba France missionnaire twiyubakire kiriziya, twese tubigira inshingano, tubigira intego yacu mu bumwe n'ubwiyunge. Urakoze cyane. Wow. Claude urakoze cyane. Reka tugushimire ku mpano ufite ndetse no gususurutsa abari kumbwira ati rwose uwo musore twamukunze cyane. Reka dukomeze akabazo k'amatsiko bitewe n'ukuntu bakubonye. Hari abantu bakiye mu gikari bambaza ati umusore avuka ye ko tubona hari izindi mpano dushaka kumubyazamo. Uvuka he? Ok murakoze cyane. Mu rugo kavukire ni Nyagatare mu murenge wa Rukomo. Yego. Ya abirukomo nabo ndabasoje cyane, abakurikiye umwete TV ndabasoje. Urakoze cyane rero, n'ubundi bashobora kuba umuntu watubajije ari ubaho abaje ati se nta zindi mpano waba ufite zijyanye nko kuvugira inka, kuko kwivuga byo nabonye ari ibintu byawe, naho ugerageze udusangize kuko babonye bavuga ati uriya musore ubanza ari uwo mu mutara.
wanyoye wanyoye yego murakoze cyane ibintu byo kuvugira inka naba nkubeshye cyane naga ari talent yanjye gusa nabyo ndabikunda nkunda uburyo bagenda babivuga ya ari giye wenda igihe kitaragira igihe nakizagera ugasanga nabyo ndabizi cyane ya ntabwo mbizi neza cyane gusa nyine ya ari giye bizaza ya okay urakoze cyane rero wenda tubiye ko nta mpano ufite ariko nubwo ubikunda wenda nagiye nkubaza uti se ushobora gutereta ese ubundi gutereta ubinyujije mu bisigo byawe oya gutereta rero buriya na bitewe nyine ubicisha mu buryo bwinshi bugiye butandukanye ariko njyewe mu gutereta kwanjye cyangwa se uko nemera urukundo ya njyewe akenshi ngendera ku ijambo ry'Imana yego ni ukuvuga ngo utereta yitwaje ijambo ry'Imana ntabwo ari ugutereta nitwaje ijambo ry'Imana ahubwo ibyo ijambo ry'Imana ritubwira ya umuntu agerageza kugenda abyubahiriza muri iyi si turimo urugero wenda reka tugusabe wenda ubundi ubanza natubwira aho usengera ya murakoze cyane ndi umukatolike utavangiwe yego umwimerere yego urakoze cyane rero hari ikibazo aho ngaho twe dufite amatsiko tugira ngo dufashe dusobanure cyane ko ubundi wowe ku giti cyawe ufata gute uburyo kera bateretaga ndetse n'ubu ngubu bikompaye ubigereranya ute murakoze cyane nubwo nari uwa kera ariko amateka menshi ndayazi yego ya uko mbikompeya rero kera urumva uko uburyo bateretaga ntabwo umusore ari witereteraga ya papa wawe niyo wagendaga yahurira wenda n'umubyeyi w'umukobwa nk'ahantu runaka ugasanga baraganiye barabyujuje hanyuma ukazajya kubona bakuzaniye umukobwa ariko urukundo rwikigiyeho umusore yigererayo yigerayo kandi agakora iyo bwabaga kugira ngo amubone wenda nzizi kiba cy'amatsiko ese nta ku giti cyawe n'igihe turimo bagendeye biriya bintu wabikora cyangwa ntiwabikora ya biriya bintu badusubije mu bihe bya kera yego biriya bintu rero bya kera biragoye cyane gusa nyine ari icyo gihe turimo wabyemera kuko nanone ntabwo wasuzugura umubyeyi kuko nicyo gihe twaba turimo ndetse tumenye impamvu wenda watubwiye ko udakunda gutereta ubikije mu bisigo impamvu buriya nayumvishe yaho nashaka kugeza n'ubundi birangiye n'undagejeje ariko nashatse kumenya cyangwa se nifuje kumenya se wowe uburyo wumva wumva wateretamo ku giti cyawe ni ubuhe cyangwa se nimba nagiye ubikora uduhe ubuhamya muri rusange ya mu gutereta rero wenda umbajije wenda ku giti cyanjye ya cyane urakoze cyane kumbaza icyo kibazo ku giti cyanjye rero mu gutereta icya mbere tuzi neza ko Yezu yatubwiye agiye gusubira mu gatwe ntidukundane nk'uko yadukunze ariko wenda ibyo ntabwo ari byo umuntu yakitwaza ariko buriya umuntu ushaka kugira umukunzi wawe ubanza wamukunda urukundo rwa kivandimwe noneho urwo rukundo rwa kivandimwe rukagenda rwaguka niho rero uhita wirekura ukabasha kuba wamubwira byose bikuri ku mutima hanyuma ku buryo mushobora kuvamo abakunzi beza yego reka wenda tuganire gatoya abantu barabona urumujeni ufite ejo heza rwose umusore wanyoye inka umusore ubona ko rwose afite icyerekezo bari bajije ati se wowe mu buzima bwawe twari tukiri ku kibazo wenda kijyanye n'urukundo yego hari umuntu waba warigeze utereta akagutera indobo muri iyi minsi asigaye avuga ngo ni sitene ibyo bintu byaba byarakubayeho nta muntu bishobora kuba bitarabayeho cyangwa se akaba ahari gusa nyine njye byambayeho wabyitwayemo ute icyo gihe icyo gihe rero umera nk'aho ugiyemo uguye nko mu kantu iyo wakunze umuntu rero abasore nkatwe tugenda twisetinzemo nyine ko agomba kunkunda yego icyo gihe rero iyo bise aguha igisubizo gihwanye n'icyo watekerezaga nyine uratungurwa cyane ku buryo nyine ushobora no kuba wafata n'umwanzuro mubi cyane ku buzima bwawe ariko nyine njye uko nabyitwayemo icya mbere ni isengesho no kutiyeba ukumva ko byose bishoboka buriya tuzi neza ko buri wese afite uwe niba uteretse umuntu bikanga rero urakomeza urugendo rurakomeza ariko bisengera akabazo k'amatsiko reka wenda wabwira iki nk'umuntu wavuga ati
ntagikwe none ngomba gushaka take away cyangwa se ngomba kujya mbirangiriza wenda nkajya guhaha ku biro uyu munsi udashaka kumva ko ashaka kwitetera akaba yashaka umugore ngo bafite imvugo ngo ntako duhoka ntagikwe uwo bivugaho iki nk'umusore tubona bafite ejo heza ibikwe birahari birahari kandi biracyanakomeje gusa nyine abo bantu wenda ni kwa kumva ko nyine nta cyizere bifitiye mu buzima niko navuga bitewe n'uko urukundo nyarukundo rurahari kandi ruracyanakomeje gusa nyine biragoye kurubona muri iki gihe ariko nyine iyo witonze ugashishoza urukundo nyarukundo rwose urarubona cyane naho ubundi ibikwe birahari bizabaho kandi ntibiteze no gushira wenda ndagira ngo umbwire ku giti cyawe hari ahantu usanga avuga ati urabona nta mafaranga dufite nta rupakijwa tujya gutereta abakobwa beza bariho banafite ejo heza ariko bakavuga ati sinamutinyuka bitewe n'uko afite amafaranga afite ubwiza byinshi adusha wowe ibyo bintu bifata gute ati sinatereta kuko bandenzeho gutereta ni amafaranga aho gutereta ntabwo ari amafaranga gutereta nk'uko nakomeje mbivuga cyangwa se nk'uko nakomeje mbisobanuraho gutereta ubundi urukundo nyarukundo ntabwo rugira ishyari cyangwa se ntabwo rugendera ku bintu byinshi ku butunzi urukundo nyarukundo ushobora kuba uri umukene ugasanga wisanze wakunze umukire kandi nawe ugasanga aragukunze rwose nta kibazo rero ntabwo wagira ubwoba ati ntabwo najya gutereta mu bakire ngo nka ya mvugo ya kera ngo abaho katareshya naramukanya ibyo bintu ntabwo mbyemera cyane njyewe iyo bavuga ngo se naje teme nzari gutema amara wowe byakira ute bivugaho iki ngaherekere gusobanuye mu kinyarwanda cy'umwimerere rero nibwo nabasha ni ukuvuga ngo ntabwo nta kintu gishobora gukora nta mavuta cyangwa se ni ukuvuga ngo nk'imodoka ntabwo ishobora kugenda nta lisansi rero bamwe bavuga mu ndimi z'icyongereza no money no life nta mafaranga nta buzima kuvuga ngo rero ntabwo wabwira umuntu ko umukunda nta kintu kiri mu gifu cyangwa se nta kibatunga oya ibyo ngibyo rero byaterwa n'uburyo umuntu abyumvamo kumva ko nyine ushobora kuba wakunda umuntu nta kintu ufite ibintu ni ibishaka ibintu urabishaka kandi bikaboneka kandi n'iyo byanze nyine uba muri ibyo ngibyo ufite kuko hari ibyo ufite hari n'umuntu uba wifuza ibyo ufite uri munsi yawe rero ubanza uhere kuri ibyo byawe ufite hanyuma n'ibindi nabyo bizashakwa kandi bizagerwaho yego urakoze cyane wenda reka dusukire aho ngaho ikibazo reka n'ubundi tugaruke kuri kariyeri yawe y'umuziki ese korodi watubwiye challenge wagiye uhuriramo nazo aha ngaha ndetse ni nk'uru ruhare rwawe cyane ko watubwiye purani ufite mu minsi y'imbere uruhare rwawe ku muziki nicyo ugiye gukemura mu muziki nyarwanda by'umwihariko wa gospel murakoze cyane ku kibazo cyiza mumbajije uruhare rwanjye rero cyangwa se ubutumwa bwanjye nshaka gutanga bunyuze mu ndirimbo cyane cyane ndabwira urubyiruko bagenzi banjye cyangwa se turi mu kigero kimwe urubyiruko rw'iki gihe rero ruratangaje cyane aho usanga nyine bavuga ati ngo nta myaka ijana nkeka ko aho ngaho nyine nta cyizere cy'ubuzima ruba rufite rero indirimbo zanjye cyangwa se ubutumwa bwanjye mba nshaka gutanga ni ukugira ngo bumve ko ubuzima bugikomeje kandi ko bagomba gukomera bakumva ko ejo cyangwa n'ejo bundi bashobora kugera kuri ibyo bintu byinshi cyane bifuza kugeraho urakoze cyane rero wenda reka dusubire n'abagana ku musozo ariko reka tugusabe batubwiye kuba umuhanzi usige nibura uturirimbiye akaririmbo kumwe tukiva aka kanya murakoze cyane gukora umwanzi rwose uhita ufatiraho uduhimbire indirimbo y'umwete tv twumve neza n'indi yo nganzo kuko uyifite muri rusange murakoze cyane kujya mu nganzo nyine umuntu yari umunyenganzo nyine ako kanya yitaye yiyadaputamo nta kibazo rero turirimbiye rwose indirimbo y'umwete ku buryo nawe uteze amatwi rwose avuga ati uyu musore korodi yego ndabona bagukunze nibura natwe nibura tuvane nibura tunagoye n'akazi ko kubaho wowe ujya ukomeza kudususurutsa kuko iyo bagukunze barangira bakakwifuza tukaba twakugarura ukabashimisha komeza kubakorera umunsi murakoze cyane muragire umwete abantu bakurikiye televiziyo yacu
murani shaka muragira umwete abantu bakunda televiziyo umwete muyikunde cyane akoze cyane ya abantu baravuze ati rwose ibyo bintu bisubire muri rimbye ntabwo babyumvise neza dusabe n'abantu bari kubanga bw'ibyuma kuzamurira ka piano tubashe kumva neza ubishyizemo neza banza ushyiraho kuri piano twumve neza yinjiremo neza twumve ko biri muragira umwete abantu mukunda televiziyo umwete mukore na sabu murakoze cyane ya rakoze cyane ku urumvikana ko impano rifite kandi abadukurikiranye harimo abashobora kuba bashora imari mu musore ukiri muto akaba yazamura impano ye ndetse akayidevelopa ikaba yakugirira umumaro cyangwa se ikagutunga muri rusange reka rero wenda tugusabe nk'ubutumwa bwa nyuma ushobora kuba wageza ku badukurikiranye muri aka kanya hanyuma twinjiye neza mu gice cyo kutugezaho impano yawe muri rusange tugezeho za ndirimbo zawe wahanze ndetse n'izakaranyuze n'izindi zose ugenda usubiramo muri rusange uduhe ikirori muri rusange Okay, murakoze cyane ya ubutumwa nahereza abakurikiye televiziyo umwete n'abakunda umuhanzi Hakuzimana Jean-Claude no gukunda kumva ubutumwa buri mu ndirimbo zanjye kuko burafasha cyane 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 urubyiruko rw'iki gihe kugira ngo bumve ko ubuzima bugikomeje kandi ko bagomba kugira imbaraga muri isi turimo n'isi y'ibibazo n'isi igoranye cyane ya umuhanzi nyakwigendera Kizito niyo avuze ati benshi dukunda kuba muri isi nta byiyumviro dufite nta byishimo dufite kuko nyine iyi si ari ibibazo cyane ariko nyine iyo wizeye ko Imana ishoboye byose muri isi uyibamo neza niyo mpamvu nanjye mubona ko meze neza kandi ndanezerewe cyane urakoze cyane hari umuntu wifuje ati se umuntu ashaka indirimbo zawe yazibona he ese ukoresheje social media ya murakoze cyane ku kibazo kiza mumbajije ya kugeza ubu ngubu indirimbo zanjye navuga ko ntabwo ndabasha kuba nayishyira kuri social media bitewe wenda n'akazi kenshi umuntu aba afite cyangwa se amasomo umuntu aba arimo ya biba bigoye cyane ariko nyine nitegure vuba aha ngaha rwose ibintu bigiye kuzagenda neza cyane ya kuri social media indirimbo zanjye mukazisangaho ya imivugo yanjye mukayisangaho ya n'izindi talent nyinshi cyane zigiye zitandukanye muzajya muzisangaho murakoze cyane rero reka twinjire noneho mu gice wenda cyo kugira ngo duhe udususurutse muri rusange gutegetse wa musore we genda ku isi yose umbere umuhamya genda ku isi yose umbere umuhamya Tiroko muraha nimutega matwi ijambo ry'Imana murikurikize muzagororerwa murikurikize gororerwa ndagutegetse
Yesu Kristu waducunguye waduhaye roho wawe wazabanira twiteka tumwemerere patwiyoborere iyo ni indirimbo yanjye rero iri na audio ya murakoze cyane murakoze cyane rero kurodi kuba atugejejeho zimwe mu bihangano bye ndetse no mu ndirimbo ze muri rusange rero nabasaba gukomeza kwicana umwete kugira ngo turusheho kujya tumenya ibihangano byakiye kuri Claude n'ibiza biba yabya produce cyangwa se yabishyize aho mugomba kubisanga tuzaba tubagezaho update kuko umwete turaziranye umwete urabakunda wabagerera aho mutari kandi mugomba kumenya ibigezweho ako kanya nagira rero icyo ashyira hanze mukomeze rero mubane natwe tuzahita tubamenyesha nta n'isegonda rukimwe reka rero dusoreze ahangaha tunashimira by'umwihariko badufashe kugira ngo aya mashusho ndetse no ku buhanga bw'ibyuma turabashimira muri rusange kugira ngo aya majwi meza aze kutugeraho turabashimira muri rusange by'umwihariko turashimira namwe mwese mwabanye natwe kuva iki kiganiro kigitangira tukaba tugisozanyije umuntu w'agaciro kandi Umwete TV turabakunda kandi turabazirikana mukomereze aho ngaho rero mukomeze kudukunda natwe turabakunda reka rero by'umwihariko tunashimire umutima wacu w'umunsi mu kiganiro The Super Talent Show aho tubagezaho impano zitandukanye bakatuganiriza ndetse bakanadusangiza ku mpano zabo muri rusange reka Claude tugushimire muri rusange ya murakoze cyane kuba nanjye mwanyakiriye ya abakunda Umwete TV ya ndabasuje cyane amahoro y'Imana akomeza abane namwe turacyari kumwe ngaye nguko rero wenda reka tugusabe ugire ijambo rimwe amagambo make ubwira ushobora kuba wibagiye ubwire abagukurikiranye kugira ngo bazanagukunde ya murakoze cyane ijambo rimwe nababwira ndabakunda cyane kandi nanjye nishimiye ko munkunda ya mukomeze mutegereze ibihangano byanjye ya Imana ibahe umugisha murakoze cyane reka dusoreze ahangaha rero twozongere gusubira kuri televiziyo yanyu nakagaruka dusubire mu kanya mukomeze kugira ibyiza ndetse n'amafaranga murakoze cyane